Yes, ni breaking news, ni breaking news kabisa na makuru agezweho. Aka kanya turi mu gitondo cya tariki ya gatatu, turi ku munsi wo kuwa kabiri umwaka 2024. Na makuru agezweho rero muri ekipe ya Rayon Sport yakomeje kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga mu buryo bugiye butandukanye, ndetse yemeza ko wari SG secretary general cyangwa se umunyamabanga w'iyi ekipe Rayon Sport yamaze kuba Yegura ku mirimo ye, ndetse wari dafu w'umuryango wa Rayon Sport cyangwa se wa Rayon Sport Association. Ndajembe mbikuvira imuzi n'umuzungu ngubwira ngo bimeze bite, ese ikijyanye aba bagabo bombi ni ikihe, nyuma yuko byagiye bivugwa ku mbuga nkoranyambaga ariko nyine biri mu bwino bukomeye cyane, ndetse ntibyajya ahagaragara, ariko kuri ino nshuro ibintu bimaze kuba bijya ahagaragara kuse cyane. Ntabwo tugiye gutinda, wowe bana natwe stay on, ni minota mikeya cyane, ni breaking news ibyutse igezwe tugiye gukubita tubangura. Kanda subscribe igihe wakunze inkuru yacu, ukande kuri iyo buto ya like kabisa. Ni amakuru na makuru rero abakunzi ba Murera bakiye mu buryo bugiye butandukanye, aho nabonye bamwe ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati twebwe rwose twari dushaka ko aba bagabo bagenda ndetse bakajyana na komite yose. Byaje gushimangirwa n'amagambo ya Wezu Jean Fidel ndetse n'izindi nkuru zakomeje kugenda zicicikana ku mbuga nkoranyambaga ko uwitwa Wezu Jean Fidel nawe yamaze gukonfirma ko ataziyamamariza kuyobora umuryango wa Rayon Sport mu gihe haburi iminsi 49 kugira ngo amatora aze kuba. Nyamaze nubwo abagabo babiri beguye ngiye kuza kuba nkubwira amazina yabo yose ndetse n'ikibajyanye, bamaze kwemera ko batagomba guhita bagenda ahubwo bazategereza manda ikarangira, ariko bo bamaze kugenda basezera, dore ko nk'uwari dafu w'iyi ekipe yari yarasezeye kare, ariko baza gukumira baramubwira bati reka manda irangire nyuma aza kuba abyemera. Aravuga ati ntabwo nkigiye nzarangizanya na manda, ariko wumve ko namaze kugenda nsezera. Rero tugiye kubirambura ubwo tubinyuzemo, tubinyuraguyemo twirukanka, kugira ngo tuguhereze impamvu z'uko ushobora kumva ikiganiro cyacu kigiye kwibanda kuri izo ngingo. So duhamagare kuri iyo nimero yacu cyangwa twandikire kuri WhatsApp nimero ya 0972 2078 8. Banzu yandike kuko ndaza kukubwira ikintu ntibuza kugukora gikomeye cyane nuyihamagara. Tugendane neza, ngiye gufata amasegonda makeya. Umuntu uwo ari we wese wize cyangwa se utarize, umukuru cyangwa umuto, ushaka gufungura urubuga rwa YouTube akajya ashiraho ibyo yumva ashaka bikamubyarira amafaranga mu gihe kingana n'ukwezi kumwe cyangwa amezi abiri, hamagara iyo nimero tugufashe gufungura YouTube channel ku giciro gitoya cyane. Tukwigisha ku editinga ukoresheje telefone yawe, ntibisaba kuba ufite imashini. Tukwigisha serivisi zose zigendanye n'ikoranabuhanga, ndetse tukagusobanurira ku byo wibaza. Abantu benshi bamaze kuba bahirwa kubera gukoresha neza urubuga rwa YouTube hano mu Rwanda. Twabonye abantu bakomeye bagenda basezera ibigo bikomeye bakoreraga bagasigara bakorera ku rubuga rwa YouTube. Abayimenye kare bamaze kuba bahirwe, ariko n'abayimenya nonaha ni abahirwe bahazaza. Tugane tugufungurire YouTube iri professional, yujuje ibisabwa, imeze neza, tukwigisha imikoreshereze yayo mu kanya nk'ako guhumbya. Aho uri hose mu gihugu, aho uri hose witinya ngo amatika azakugora, tubigukorera uri aho uri. Byose ukeneye ukaza kuba ubibona mu buryo bwako kanya mu gihe kingana n'amasaha 28 uba warangije kubona YouTube channel yawe yubakitse kandi imeze neza, ishobora kuzaba muri zimwe zikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda mu gihe gito. Nibyo ngibyo rero, nibyo ngibyo, ni nimero muri murabona kuri za screen zanyu kabisa, ariko twibutsa abantu ko iyi nimero ihamagarwa n'abantu bafite gahunda. Igihe utayifite rwose ujye uba ubyihoreye, ubu yanditse ubisevinze gusa. Ya ni gutyo bimeze, hari ababikurikira neza cyane. Iyo uhamagaye aba muri service bahita bakwitaba kabisa, bakakwakira neza. Ya ni gutyo bimeze. Reka twinjirane muri iyi ekipe ya Rayon Sport mwabantu.
Adrien Nkubana waridafu wa asosiasiyo yari yeguye nawe mu bihe byashize, ariko ku munsi w'ejo habaye inama yaje gusubira ku mwanzuro we yemera ko cyangwa se yemera kuba komeje akazi kugeza manda irangiye. So uyu rero niwe wari warabitangaje imbere, ariko bwana namenye Patrick wari SG umunyamabanga mukuru wa Rayon Sports we yamaze kumenyesha ubuyobozi bwa Rayon Sports muri iyi nama ko atazakomezanya nayo, ko asigaje ukwezi kwa cyenda gusa ubundi agatanga umwanya ku bandi akayobora. Uyu Adrien Nkubana wari dafu ntabwo yagaragaraga cyane, ariko uwitwa namenye Patrick yagaragaraga. Abantu benshi rero bariho kugenda bibaza ati se muri Rayon Sports ni ikihe kintu gihambaye kirimo, niye mpamvu iri gutuma cyangwa se n'ubuhemuzi n'ibibazo birimo magingaye. Ko naje kumenya amakuru avuga ko hari bamwe mu bakinnyi batangiye gusaba gusesa amasezerano, harimo Haruna niyo nzima ndetse we biri kuri leta yo hejuru ku kigereranyo cyo hejuru ko ashobora gusesa amasezerano mu gihe yabahaye ko bagomba kumwishyurira cyarenze we araza gusesa amasezerano yigira handi. Ubundi bwino breaking news nicyo kiza cyo kubana natwe kagereza ku musozo. Umukinnyi witwa Aziz Kuranya Basane Kuranya, official bidasubirwaho uyu mukinnyi nawe yinjiye mu bakinnyi bamaze gusaba Rayon Sports gutandukana nayo mu gihe itaba yabishyuye ibyo ibagomba cyangwa se ibyo bemeranyije mbere yuko batereka umukono ku masezerano yabo. Muri Rayon Sports ururakinga babiri ntabwo byoroshye. Nyamaze na perezida w'iyi ekipe Uwayezu Jean Fidel nawe yamaze gutangaza ko atazakomeza kuyobora iyi kipe ya Rayon Sports. Dore bimwe mu bibazo bikomeye cyane kandi by'ingutu agiye gusiga muri iyi kipe. Amwe mu makuru naje kumenya agiye gusiga iyi ekipe kuri konte yayo nta mafaranga y'ifatizo byibuze agera kuri miliyoni ijana ahari. Ndagira ngo tubyumve neza, ngagiye gusiga Rayon Sports kuri konte yayo nta miliyoni ijana z'amafaranga y'u Rwanda zihari, wenda nka miliyoni ijana ushobora gusapoza ko zishobora kuba payroll y'amezi abiri kongera udukeya akaba amezi atatu. Uyu mugabo agiye gusiga Rayon Sports iri mu bibazo bikomeye cyane, ariko abenshi baramushimira ku muhate we yagize cyangwa se ku byo yatanze ibuye rye yashyize muri Rayon Sports mu gihe kingana n'imyaka ine amaze ku buyobozi bw'iyi ekipe. Dore ikindi kintu agiye gusiga muri Rayon Sports, agiye gusigamo ibirarane imyenda y'abakinnyi so nibyo ngibyo. Ese uyu mugabo mbibarize mwabonaga ko yarakwiriye kongezwa indi manda y'imyaka ine cyangwa yarakwiye kugenda nkuko bigiye kuba bigenda? Ntabwo byoroshye muri ekipe y'Inyanza, rwose ntabwo byoroshye. Haruna arashaka gusesa amasezerano, Faringanye ndetse n'uwitwa Yusundiyanye abo ngabo barashaka gusesa amasezerano. Ku rundi ruhande ni nako kandi umukinnyi witwa Ndayishimiye Richard yamaze kugaruka mu myitozo akaba yavuye iwabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho yari yerekeje. Rayon Sports yari yamuribeye ati genda wivuze, murabizi ko yaje kuvunika akagira akabazo, murabizi ko kuri Rayon atigeze agaragara ariko yerekanywe nk'umukinnyi wa Rayon Sports muri sezo ya 2024-2025. Nta gikozwe rero ngo ibintu bigende neza muri iyi kipe. Haruna Niyonzima araza gusesa amasezerano, Aziz Kuranya Basane Kuranya araza gusesa amasezerano, Faringanye araza gusesa amasezerano ndetse n'uwitwa Yusundiyanye. Ni gutyo bimeze njye nyemerera tuze kwigarukira n'izindi ngingo ziri buze kuba zigezweho. Iyi yari breaking news yarigezweho mu gitondo cya tariki 3 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2024 muri Rayon Sports rakinga babiri. Ese ahubwo iki kugira ngo Rayon Sports ibintu bigende neza? Turashimiye cyane
mukomeze mugire ibihe byiza.